Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi. Bavandimwe, nk'uko Roho Mutagatifu abihamya ati, uyu munsi nimwumva ijwi rye, ntimunangire imitima yanyu nk'igihe cy'amananiza, nk'uko byabaye ku munsi w'igeragezwa mu butayu, aho abasokuruza banyu bangerageje bashaka kunyica, nubwo bari barabonye ibikorwa byanjye mu myaka 40. Nicyo cyatumye ndakarira iyo nyoko, maze ndavuga nti, iteka ryose umutima wabo urararuka, ntibamenye inzira zanjye. None narahije uburakari bwanjye ko batazinjira mu buruhukiro bwanjye. Muramenye rero bavandimwe, ntihakabe n'umwe muri mwe wigiramo umutima mubi ngo yitandukanye n'Imana nzima, abitewe no kubura ukwemera. Ahubwo buri munsi nimuterane inkunga igihe cyose hakiri uyu munsi ibyanditswe bivuga, maze ntihagire n'umwe muri mwe unangira umutima ayobejwe n'icyaha. Twabaye koko umwe na Kristo, niba ariko dukomeje kudahinyuka ku mimerere yacu yo mu ntangiriro. Iryo ni ijambo ry'Imana.